Murakoze, amazina yanjye nitwa Mutimukeye Marie Rose. Naturutse mu karere ka Rulindo. Ndetse nkaba nanasaba nyakubahwa Perezida wa Repubulika muri manda mu gusoza manda ya 2024 itaha ko na nyuma yaho yatwemera tukazongera tukamutora agakomeza akatuyobora kuko ibyo yatugejejeho ni byinshi ngende nko mu miyoborere myiza mu bukungu mu iterambere ubu rwose turi mu gihugu gitekanye turifuza ko yakomeza akatuyobora kugera no mu cyerekezo cya 2050. Murakoze nitwa Sebanani welcome naturutse mu karere ka Nyamasheke. Commitment yacu rero nk'urubyiruko dushingiye ku masomo twakuye hano hano dushingiye nanone ku miyoborere myiza u Rwanda rwacu ruriho rurangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika dushingiye nanone kandi ku gaciro igihugu cyacu gifite ku ruhando mpuzamahanga nk'urubyiruko tugiye kwiyemeza tuniyemeje kandi yuko tugiye natwe kugaragaza uruhare rwacu mu gutanga umusanzu wo kubaka u Rwanda twifuza. Nitwa Mutangana Jean Bosco ndi commissioner wa training ku rwego rw'igihugu muri Youth Volunteer. Iyo twebwe turebye his excellency muri generation yacu tukareba ibyo amaze kutugezaho nk'urubyiruko ntabwo buri wese yatekerezaga noneho uburyo we ari urubyiruko nkatwe ibyo yakoze akaza akayobora urugamba aha ngaha gikoba byahabereye turabyumvise uburyo yazanye agasanga ingabo zagize ibibazo bamwe bapfuye abandi bakomeretse ariko akabazana akavuga ngo nimuze twongere turebe urugamba turuvugure urugamba ruzima nyarwo bikarangira kandi rutsinze urubyiruko ni ugusigasira ibyo yatugejejeho byiza cyane agaciro yaduhaye muri 2017 tumaze kumutora yaravuze ati mwebwe urubyiruko dufitanye igihango igihango rero dufitanye na izigisenzi nuko utagitezweho na gake tugasesa ibyagezweho duhereye ku mutekano naho wasi u Rwanda tureba tukagira ibikorwa by'iterambere tukarwanya igwingira ry'abana bya bikorwa byose bifasha umuturage yaharaniraga ineza ye tukabasha kugira ngo ibyo bikorwa tubisigasire niyo mpamvu twe turamushaka turamukunda ni inshuti yacu nk'uko bitubwiye inshuti y'urubyiruko.